Mutera ku buryo twaje kumutwara. Mwambure ibyo bintu. Ibintu bimwambure. Bimwambure ibintu. Yaraye. Yicaye hasi. Cara hepfo niho hasi. Bagiye yicaye hepfo. Come on, talk. Tumutwara hanyuma. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much, come to me, come to me. Je t'aime trop, nalinga mingwana. Manzi na Innocent nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza nukuri muraberanye. Manzi na Innocent isonga mbere turabashyigikiye. Yes, kanizere ko umeze neza cyane dukurikirana kuri Manzi Innocent. Wowe ukoze subscribe ndagushimiye cyane, nawe utarayikora uri umwanya ndi kugira ngo tubashe kubana mu byacu bya buri munsi. Nyiti nk'ibisanzwe ubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye aho wabereye hose ndagusuhuje, wowe mu majyepfo, mu majyaruguru, burasirazuba bwaryo, ndetse n'abari mu mujyi wa Kigali n'abari hanze y'igihugu. Nizere ko mumeze neza cyane, nawe utameze neza ejo uzamererwa neza kuko iby'isi ni gatebe gatoki. Umunsi ushobora kuba umeze neza ejo ukamererwa nabi, nibisanzwe ari igihe aba ariko byaramutse. Wowe ushaka kwamaza nimero yanjye ni 0781 13 86 58 0781 13 68 6 5 8. Iyo nimero iri kuri WhatsApp, wanyandikira ukampamagara cyangwa se tukaganira ibiganiro bikajya mbere, cyangwa se ukantuma nkagutumikira aho waba uherereye hose, wampamagara tukaganira ibintu bikagenda neza cyane. Kano kanya ndi mu muhanda, ntago ndigiye nyine, ndi kumwe n'umuntu wanyitabaje ambwiye ati ndagushaka. Kano kanya nagira ngo yigire imbere hano tubanze tuganire mu masegonda makeya kugira ngo tujye ku gikorwa cyatuzanye. Twagiye. Meze neza? Meze neza. Amakuru? Amakuru ni meza. Amazina yawe? Amazina yanjye ni Felix Sibomana. Niki cyatumye umpamagara kano kanya? So twabuze umuvandimwe. Papa, njye na papa tuza kubona ku makuru kuri televiziyo ko yasaze. None umuvandimwe yitwa Innocent. Yitwa Innocent. Yes. Kano kanya kuki wavuze uti reka mpamagara uyu muntu wenda mwitabaze ari we wenda wabasha kumungezaho? Twabonye ku makuru ari gutangaza yuko hari aho yamubonye, niyo mpamvu nahise nkuhamagara kugira ngo menye amakuru y'ahantu umuvandimwe ari. Muzi icyo yazize? Oya, ntabwo. Ndaguciramo umuncamake kuko umbwiye ngenda muzi. Navuga ko wenda yarafitanye umubano hagati ye n'umukobwa. Umuhungu aza kumenya yuko umukobwa atwite. Ubundi nta wundi wamenye n'uwo Matsiko uri kuvuga, niwe ko umukobwa atwite, ariko abona Matsiko abona umukobwa ari gushyira inda ku wundi muntu utari we, avuga ati inda ni yanjye, ninjye wamuteye inda. Arangije umukobwa, umuhungu agiye kumureba, umukobwa aramuhakana avuga ati wapi, ntago ugeze untera inda, sinkwemereye kuko inda yabi yawe. Nimba cyo cyamuteye kuba kano kanya twabifata nkaho ari toroma, nimba ari twabifata nk'umusazi, ariko gano uko zifashe. Ubwo n'umubyeyi wagutumye nabwo umugezeho ayo makuru cyangwa se iyo nkuru kugira ngo abanze agosobanukirwa icyabiteye. Ubwo rero ibindi wenda twagenda nkaza kumukwereka, ubwo nubona urabigenda gute, uramutwara cyangwa se Bamuntumye ko ndamutwara. Ese ufite imbaraga zo kuba uri bumutware koko mukabyara? Ntabwo yandusha imbaraga. Ntabwo akurusha imbaraga. Yego. Okay, tugende kuko meruka yari mu bice bya haruguru, ariko bambwiye ko arimo hepfo iriya. Yego, niho tugiye kujya turebe uko byifashe, turebe ko twabasha kumuhamuvana. Bamugutumye. Bamuntumye ndamwishyura kugira ngo. Nese ari we nawe mukuru nini? Ni garafurere. Ni garafurere wawe? None ko mufite imbaraga zo gucyura rero garafurere wawe. Ntabwo yandusha imbaraga, ngenda mucyura. Uraza kubasha kumucyura? Icyo nzi cyo araza kukunanira, ntabwo wamubasha. Ntabwo yananira. Aha ngenda bahungira kure kuko abasazi baba bafite imbaraga nyinshi cyane, ntabwo wakomeza kumwirukanka inyuma, ushobora no gufata ibi akari gukubita. Ubushize abamotari yari abamereye nabi mu muhanda, ariko bategatega abirukankana. Urumva rero ntabwo ari ibintu wahubukira. Ndakeka ari n'uriya ahubwo, dore ngo uriya wamubonye reka ukuntu ameze. Ubwo rero niba ubasha kumwambura iriya mifuka yambaye, ndaba ndeba, gerageza turebe yuko wabasha kumufatisha. Turebe yuko kamera tebuka, turebe yuko wa mugani twabasha kumufatisha, akaba yabasha kujya ku muntu urwaye nyine. Biragoye yuko wabasha kumwirukankana ngo ube wamwaka ibintu afite, kuko ibintu aba afite aba yumva ko ari yo si yiwe. None abanza yarabaye inshuti n'abana, ubundi abana yarabonaga akabirukankana. Yabonaga abana akabirukankana. Ntabwo twari tuzi ukuntu byagenze natwe, tujye kubona ku makuru bamudutangaje. Ngamba ko wigenje. Shyiramo imbaraga umufata nese. Bemwambure nyine, bemwambure. Bemwambure. Bemwambure ngiye nakubukora. Mwambure, nshamba ko ufite imbaraga. Abasaza bafite imbaraga, arakwica. Abe, atamwica, abe. Mumwake. Umutero ku buryo twaje kumutwara. Mwambure ibyo bintu. Ibintu bimwambure. Bimwambure ibintu. Yaraye. Bimwambure mwana. Bimwambure mundi mucyure mugi. Mwambure. Sa irwaneho ndagaswe. Nubona umubashunga. Yampaye hada. Ndagerageza. Bagucitse. Barakugucika. Kamugufashe. N'umuvandimwe ntabwo ancika. Ubwo uramuzi nyine. Namubonye n'uyu. Tumucyurire tugende. Tumutware. Ni umuvandimwe. Bafite imbaraga nyinshi cyane mwana. Ntagucike mwana. Ntagucike. Amaye mutaki kuko. Mufatire iki kintu ndakigutwaza sinakitwara akabasazi bagira byinshi harimo ndebe ibintu yikoreye do rebera no kwimana cyangwa duce hasi kara hepfo niho hasi tugomba bagiye duce hepfo Tugende mutware mwana Come on, tubuka. Nakaducika. Twatumije none araducitse. Ko yirukanse. Bazaze bafite imbaraga koko. Aya. Asubiyeyo. Mukomeze mwana. Tugende. Mucyure mwana. Oya, tugende. Tumucyure mwana. Ntabwo byari. Turamutegera urumva turamutegera ntabwo byakunda dushaka urumva nanjye tumuhambirireyo biraza kurangira n'ubundi Turamuhambira kimwaka rero shaka uryo kimwaka kimwaka tumuhambira mwana atakuruma mwana bitagukushya tubigenze gute ubu fata iyo karuvati umuhambire inyuma amaboko uyahambire inyuma fata hano hambira Tumutwara hanyuma Botekelese delese mage ale mwegure gutya ele teke mwegure ele seba teke mushyire ku bitugu mwirenze teke ele sema ekele sele ete pa desele ba Ay, nka data. Umva rero tugiye kumucyura tumugeze mu rugo, turebe ko byibuze yazabasha kuvurwa. Ntabwo byoroshye mwa bantu. So Karamani rero ubwo tugende twaje kumugeza mu rugo, hanyuma ibindi bive mu nzu. Twagiye.